Ok, murakaza neza rero kuri YouTube channel ya Nyayo Official, ku buzima mungu wanyu Iradukunda Jiva. Nagiye mbona cyangwa se n'ubu ngubu nawe uka kanya uri kunyumva, ni inkuru imaze iminsi ivugwa cyane, Mitsutsu, Pirate, Gen-Z, Merci ndetse n'abandi bantu benshi nyine bagiye batandukanye bafitemo uruhare, murabazi cyane. Bavuga ati se ni ibintu byinshi kugenda bigaragara nyine, ubona ko Mitsutsu, Pirate ari abantu cyangwa se ni aba Gen-Z bose. Ubundi ni aba Gen-Z, reka tubivuge, kuko nta n'umwe ufite umugore. Ukabona abantu ni urubyiruko gusa, bose bari kwirirwa man, ari ibintu umuntu areba akavuga ati njye uyu munsi naje kubaha video ziri very strong, ziri very strong, zirimo ibintu bibabaje cyane. Ukumva umuntu afashe mugenzi we aramwandagaje ku mugaragaro pe, akamwandagaza, bimwe bavuga ngo kwandagaza bino bintu. Kandi pe, bino bintu byakagombye guhera mu ba Gen-Z bacu. Ubu se n'iriya somo batwereka koko? Njyewe nibaza nk'ikintu baba bari kutwigisha. Ejo baraje baduhaye video nziza, turabakunze. Ejo bundi uraje n'ubundi utweretse icyo uri cyo, utweretse ko uri umugome, uri umutindi bigeze aho ngaho. Ubwo byo bimaze iki? Uraje uri Mitsutsu, umuntu araje aragukoshereza, ikosa rihorwa irindi koko. Ubundi se wowe ujya gukora ikosa kugira ngo baze bakuvuge neza? Hari ibintu ubundi bita ngo gusaba imbabazi. Ubundi usaba imbabazi kuki ukosa? Nawe udakosa birumvikana, ariko nawe ufashe umwanya ugiye gukosa kuko ibintu ugiye gukosa ni ibintu wateguye. Turahera kuri Pirate. Yarifashe arategura, ategura, avuga ati njye ngiye kujya kwa Irene. Ni ibintu aba yarateguye. Ukimara gutegura ngo ugiye kujya kwa Irene, wakagombye gutegura n'ibyo ugiye kuvuga, nk'uko utegura ibyo ugiye kuvuga muri Gen-Z, ukavuga ati ndavuga ibi, ngarukira ahangaha. Umuntu aragiye afashe brand y'umuntu, aragenda arayangiza bro, kandi nawe azi ukuntu bivuna ibyo bintu, ari ibintu bihenda. Hari abantu mwagiye mutekereza ko icyo ni icya mbere. Tugaruke kuri Mitsutsu. Mitsutsu nawe araje, yewe, ngo ni kuri channel yiwe, araje n'ubundi nawe araza arongera aratuka. Man, fuck you. Ukabona kirakora ibintu byiza, ariko ubona gifata umuntu nkanjye, gifata umuntu bari muri domaine imwe, ugasanga kiri kuvuga ibintu bidafututse. Byanzwe no kuvuga noneho na CEO na nyiri owner business. Tuki wagicucu. Tekereza bro, araje afashe abantu 30,000 bari kureba video ye, babonye igitoki. Usize kiriya gitoki uba ugihaye Pirate wenyine, cyangwa n'abantu bari kukureba ukibahaye, cyangwa uzi ko iriya video ari buyirebe wenyine? Burangiye hari ibintu binsetsa, biranambabaza cyane. Aho kugira ngo urebe uwo muntu cyangwa umwihorere, ubwo ngubwo nibye. Umuntu nakugirira nabi, uzamenye ko atari wowe ufite ikibazo, ari wowe ufite ikibazo. Hari n'abandi, hari n'undi mugani baca ngo iyo ibigoryi bibiri biri gutongana, cyangwa se umunyabwenge n'ikigoryi bari gutongana, iyo uje bose ubona ari ibigoryi n'ubundi, ntabwo ubasha gutandukanya iki injiji n'ikigoryi. Ubwo bose uhita ubajyana mu gatebo kamwe. Niba ari n'iyo RIB yacu yakagombye gukora izo investigation, hari ukuntu umuntu umwe arengana yagize akavuga ati uyu nguyu yatuje, ajya kurega, baraje barahana uyu nguyu gusa, nawe araje bya bindi bavuga ngo kwihorera. Ubwo se iyo revenge ubuzanye yari ikwiye koko? Uraje uratukanye pe. Mitsutsu yaragiye aratukana, ukajya ugira ngo ni umwana w'imyaka ingahe se uri guto, ukajya ugira ngo none ni umushumba. Uko tuba tuzi umuntu ni umunyakomediye dukunda gusa, aragenda avuga ibitutsi, uravuga ati se uyu muntu ni umushumba, ni iki koko? Twongere tugaruke kuri Pirate. Nawe Pirate ni umu Gen-Z pe, kandi azi n'ukuntu Mitsutsu ari umuntu ushaje muri biriya bintu, ni umuntu ukuze cyane, biriya bintu abimazemo igihe kirekire. Urifashe ufashe noneho ibintu binababaza, afashe na brand y'umuntu arayituka. Kandi nawe wa mugani ejo bundi baza bakavuga ati twamamarize. Mitsutsu uri kumuhombya amafaranga, bari kuvuga ati man, bino bintu ndaje ubanza wumve izo video nawe wiyumvire, ni ubugoryi gusa, nta kintu kizima gifatika. Icyo mbasaba rero nta kindi, mwebwe nk'aba Gen-Z b'ubu ngubu, mwe mutari kwiva muri bino bintu man. Rega nawe zibana zidakumanya amahembe bibaho, ntibibaho kubana abantu batukana, nako kubana abantu babanye nabi gusa. Se iyo wowe ureactinga gute? Usubiza gute? He nta hantu umuntu ajya kuburanira Mitsutsu. Burase Mitsutsu we yakoze iki? Buriya yumvishe ngo ngaje gushyiraho umucyo, ngaje kwerekana ngo ko bamubabaje, biriya ntacyo bikora, nka zero zero zero. Na biriya Pirate yaje ngaje kuvuga ngo aje kugaragaza ngo Gen-Z neza, ngo ntabwo yahemukiye Mitsutsu, baramuhemukiye pe, ni ukwemukira. Kandi biriya yaje gukora, yaje kwibwira ngo aje gushyiraho umucyo, ngo aje kuvuga ati ngo mwarahemu, ngo ntabwo twahemutse, ngo yaje ngo abantu nka ba Kenisi ngo akaba. None se kuki atayibabo ni si abantu nk'abandi? Kuki se atakamamaza ngo nawe akure atere imbere? Wowe se kuki uza ukababwira ibyo wamamaza? Hari ibintu uri kureba muri industry ya showbiz y'u Rwanda cyangwa se y'iki gihe, ukabona ni ubugoryi gusa man. Abantu nka ba Nyakiso bagiye babivugaho, mwarabumvisha kuvuga ati Pirate turakugaye, na Mitsutsu agomba kugaywa. Ntabwo biriya bintu ari byo pe. Ukumva abantu nka ba buri kantu na buri nguni bari kugaya Pirate, na Mitsutsu agomba kugaywa, na Pirate akagaywa. Ntabwo uriya ari umuco, ntabwo biriya ari ibintu twaza ngo dushishikarize abantu. Noneho ugasanga umuntu nka Irene we ari kwinjiriza n'abandi bantu ba The Voice, The Choice bari kwinjiza muri ayo matiku yanyu mwebwe. Hari ibintu nyine ureba akavuga ati: "Pe, nawe ahangaha urakashije, urahemutse." Mwumve izo video namwe mwiyumvire. Icyo mbasaba nta kindi rero, twe dukuze uyu muryango wanyu wa Ira Official kuri YouTube channel yanyu. Ndabashimira ku 3000 bya subscribe. Ni subscribe nyinshi cyane pe, ndabashimira cyane. Ngaha namwe munyumvire abantu b'abagabo pe, bagatukana bigeze aho ngaho. Wakoze indirimbo nziza. Abarezi Si byose. gusa. Numvaga nishimye hakuye umupeti. Niba koko ibyo avuga ari byo byo kuba waramubwiye ngo ariko ngo buriya Mitsutsu, ngo buriya ngo Mitsutsu bakasemo ibintu byinshi, baramwe ngo buriya ngo Mitsutsu ngo iyo yifashe ngo akama ngo nk'iriya ji ya Super Deep. Ngo ya Super Dip. Icyo gihe wabatesheje uruganda. Ngo ukongera ngo ukayinsubiza. Koko muyobo, tujye tuvugisha ukuri. Njye nahise nkwanga, nahise nkwanga, nahise nkwanga. Cyo kumbwira ngo uri manager, njye ejo muri sinasinyishije umuhanzi. Ni n'amakosa, ni nko gucururiza muri botike y'undi muntu cyangwa se guhinga mu mbuga y'undi muntu. Urumva atari amakosa? Yazanye undi muterankunga. Noneho ukorana nawe. Ukorana nawe bwite. Wowe yakuguze, wowe nka Mitsutsu na performance zawe, ugenda no gutora abandi bakire bawe bo ku ruhande, ubazanye muri show yiwe. Noneho bacuruza ibintu bimwe. Ukumva ngo ni amakosa yakoze. Ikindi yakoze, hari ukuntu ureba n'abantu bicaye muri VIP ukaba wanabubaha mu kuntu ba Muyoboke, KNC, Franco n'abandi bakire baba bicaye harya imbere. Bari abantu baba kujya kwamamaza isi koko? Buno bujiji bw'ubu Super Dip, tubwizanye ukuri. Yagiye kubamamarizaho ibindi bicuruzwa. Reba nkanuza nyivuge se we, nta kibazo, nubwo nari nyivuze nk'iyo. Ko nyine nuko nawe uri gukora amakosa nk'aya. Ndi gukora oya, nyine nuko nashatse kutavuga Samusanga. Ngoma ngira ngo udasebya produit y'abandi. Ntayisebya. Ibintu uri Ngira ngo amajije kumva ko already tukiriho aho ngaho, uyu wenda bamwita Pirate. Wagerwa hariya rukavuga wagipetiwe. Wibuke inshuro wampamagaye umbwira ko Gen-Z ngo nta kintu kumarira, ngo babaha ngo ubufaranga bw'intagwira, uri kunyaka akazi. Urabyibuka wagicucu kigoryi gusa cyibagirwa vuba? Nkakubwira ngo nzakubwira, ntabwo ndi gukora. Urabyibuka umpamagara nkubwira ngo unsange kwakira ndi mu kazi, nkakubwira ngo ninsoza akazi uze kuza tuvugane. Wasabaga imboba akazi, wanjijiwe, wakicucuwe. Narababwiye ngo iyi ni Mitsutsu Empire. Ntabwo ibi naza kubikubwirira kwa Irene wagiye kubivugira, wakicucuwe kidafite mu mutwe. Yakomeje kugenda amwibutsa ko guharabika amakampani. Arangije Irene Samusanga. Irene arangije aranagucira ku mayange umaze gusa ujama, wakicucuwe. Nasa na Jidink amajije kuyita ngo ni Super Deep. Abantu bari bahari bambwiye uko byagenze, uburyo rujama amufashwa amushyira hasi, wamwumbatiwe, wakigunda we. Irene na bikata, tunamushimire by the way, abikuramo. Hano iwanjye wagicucu, umunsi uzaba wicaye kuri platform y'ibihumbi magana angahe uri kubivuga uninjiza, uzamenye ko byibura uri gukora. Wansanze kwakira wowe. Uko niko Mitsutsu yagiye kuri stage yasinze n'agakoni mu kwaha, areba atya, agera imbere. Noneho mu gutaha, kuko stage itari igenze neza, yatashye atya tisha banywa ndahiye. Urabona muri VIP yicaye KNC, Muyoboke, Franco n'abandi bantu baba VIP nyine. Ufashe ji wamamaza, ni ubuji bwawe bw'amafuti bugura magana angahe, ugiye kuzamamaza kuri abo bantu, uri kuyifata ukanayimuhereza. Mitsutsu agiye no kuva kuri stage, iyo bari bamuhaye Muyoboke yarayifashe ayisubiza Mitsutsu agiye kuva kuri stage. Donc hari n'ukuntu ushyiramo ibitekerezo mu bintu ugiye gukora. Noneho Merci we yararebye abona gahunda yabazanye ni ukwamamaza, ikinini cyabazanye ni ukwamamaza.